Ashobora Cyangwa yinjiyemo mu nzu hehe se? Yinjiye mu nzu hehe? Nyamara bya bintu birakomeye. Yesu Kristo! Yakoze. Njyewe nibyo nabwiraga buriya wa wundi utwara isi, ndamubwira nti gana na ba pasiteri. Ariko nibyo. Gukwirakwiza ibijyanye Drone n'ibiciro nizajya by'amadolari. drone nizajya izana, nizajya izigaragaza ibyangombwa by'ubutaka bubu. Mwiriwe di ako isongo. Ariko nawe urihegeza, wowe uraca ku mukobwa gutyo koko utaramuvugishije, bite se? Tesha. Yes. Katavuga. Mwana w'umukobwa. Ni ikiragi. Bite sha, ni uwahe? Umusatsi mwiza. Nzoya ngo yishwe Ndabona n'agahinda. njyewe wagira ngo ni murumuna wa Bikira Mariya. Ubona ko Umukobwa mu kuko ari Rwanda. umuyumbu usa umutari ukisiga Eh. cyane zamutse n'intumwa agira bwazutse. Ariko Imana iradukunda we. Imana ikunda Iba abagabo yaduteguriye. cyane. Wimukorakora dore ntumukoye, habe utaza gutuma akorwa n'iby'amoko bikagira. None se Yewe we. biragenda biteze? Twigendere ntacyo wanasanga ari bamwe bamwe barayikose. Tugende. Ese Siga urabona umuntu umeze nk'umuntu bite bino bintu tugende. Byo kwicaraho bitumbaraje se n'ibyaha. Dore- Ngwino tugende dajya urakose tuvuye mu nama, ntacyo ntiwarumwe ngo tujye kureba ya nka waragije kwa Yewe we. murinda babisha. Ah, ni keza akakana pe, ni keza cyane. Ko dendo mu by'ukuri na hariya mu nama wari urimo ukorakora ku badamu, none naha ngaha ubonye uri munyabibazo, nta nubwo ari no kukuvugisha. Bite sha, yewe? Yewe. Na bya bintu ni ibyanyabyo. Mwana w'umukobwa. Shambaye ikigo none. Siko nzi utangiye guta inkonda ntuzi, kandi nyamara barakuruzi. Utangiye guta inkonda ku mwana w'umukobwa usanze aha ngaha umunyabibazo. Ubu ngubu urabona badakeneye ubufasha. Ubu wasanga ubwo ari abagabo nako abagabo twese tubyara n'ubu. None se sha mbere cyakoze yambaye agashati. Ariko ndamukora ukuri, izi ni imboga nziza Imana yateguye. None se ku buryo wibwira yuko Uburyo n'urukundo njye ndi kumva ruri kunshegesha. Kugurumanamo se? Rungurumanamo. Bimeze nk'ibishashe by'umuriro. Ahubwo tukajyana mu Oya, urabona uyu adakeneye ubufasha. Ubufasha se? Ni bya bindi se ngo ukubita imbeba ntababarira n'ihaka. Twe ntabwo ihaka. Nyaboneka. Nta mazi, reba aruzuye. Iyi ni tanka itanka. Nabaye ikigo noneho. None urashinyika ushinyika iki? Dore adatwaje ba nyirakuru na ba nyirakuruza na ba nyirasenge na ba nyira Noneho. ba nyina wabo. Noneho reka mubwire. Chérie. Oya oya, ko se utazi komeza kumukorakora none, ariko ni umunyabibazo. Tuvugishe. Bahagaritse Nikodemu, yewe. Undi utegereje. Nabarakatandarara. Ni ikiragi. Njyewe nize amarenga. Njyewe nize amarenga. Eh? Nize amarenga. Cyangwa ni babandi b'abapfu bigenda takabarada na nyamara wasanga turi mu gukina mu bintu bibiri ntaboneka ko si uyu. Tubigeze gute? Ubwo rero Tumuterure. Ahubwo se y'inkubi y'umuyaga, reba nyabwo urebe imisatsi ukuntu yatangiye kujya. Eh, oya, ni umuyaga. Umuyaga. Ntabwo urabona umuyaga se? Urabona ari umuyaga? Urabona ari nyaboneka? Aya, agasatsi keza gahiga have have have. Mu izina rya Yesu, nyamara ibintu ndi kubona ntibisanzwe hava wa mugabo. Uko bisanzwe bidasanzwe urabona. Rero ntabwo ibi bintu bisanzwe. Nzi ko nta muyaga ndi kubona, ariko nkaba mbona umusatsi usimba. Uyu none se hari umuyaga uri kumva? Reba nawe. Ariko uri mwiza we. Dendo have, dendo have. Dore n'agashenete yambaye gatangiye kwaka dodo. Dendo, wabibonye? Ariko ko banza waritswemo n'amadayimoni nawe. Hari umuyaga uri kumva, reba ukuntu imisatsi iri kwegera. Ntabwo jyanda uri kuntera ubwoba, umukobwa Ntabwo ni ari mwiza. Nyamara ntabwo ari iby'ubwoba, nyamara cyangwa se ibyera wa mugabo. Mwicuka, dore ni mwiza. Ariko umwiza Umukobwa mwiza. Ni mwiza, ntabwo bireba iyo misatsi ye, nyaboneka wiyikoraho udashye. Witonze. Urashye. Fasha, fasha mwereke. Wowe urabona uyu mwana w'umwari Ahubwo gutya? Reka mwereke. Buretse, buretse. Reka njye kuzana amazi tumuhe. Tumuheze, akeneye amazi. Wowe mureke akwereka. Ese urabona ari kumva? Ariko waba witonze ko hari Ahubwo igihe wanasanga ari ariko uzitanura ino Kigali ni itanura. Ubwo rero ibibazo umuntu aba afite ashobora no kuba atibuka n'ahantu ari. Uretse mwongerera umwuka. Wa mugabo. Setsi iki? Kugira ngo ni muzima yewe, baravuga ngo ni muzima, bazana ibintu by'ubugoryi goryi, baravuga ngo ni muzima. Oh. We bavugaga ko atari muzima. Oya, numvise ahubwo afite ubuzima buzira ubuzima cyane, bw'ubuzima bwiza. Nari nigize nyirobo kugira ndebe eh murarenze. Chéri, njye ntabwo naguta ku muhanda. Ariko wowe wari kumwe ku muhanda. Ibi biraguta, ariko njye Umva, sinagufasha. ibi ngibi byose ndabona byari bidasa. Iri cyiza. None se ubwiza baburebera kuri ibyo byo kwicaraho bitumbaraje? Ariko Imana ikunda abagabo we. Genda Mana waraduteguriye, waduhaye ibiryo biruta umutobe, biruta fanta, biruta byeri, biruta ifiriti, biruta inyama, ewe we. Nanjye ariko mpobereho. Yego, aho bera nyoko wanyu. Mumeze mute se? Tumeze neza. Ni byiza rwose. Nyine nabakunda. Natwe twagukunda. Muri beza. None se natwe tugukunde kurushaho? Wambara agakufi keza, uri mwiza. Kano kazahabu nako wambitswe na Neza, nyogokuruza wa nyogokuru wawe. Yawe. Ni Sharina nyina. Ariko se Mana, uri umwana mwiza mu buzima, Mana we. Akadomo ubundi uri mu biki? Kamubwira rero akanama keza. Chéri, ubundi ko twari dufite agapati mu rugo, ese tukijya. Dore niyo mpamvu twe twatangiye no Twatangiye no kuzisogongera. kuzisogongera. Mufite party? Party rwose, Dufite agapati after mu rugo, waretse tukajya kugasangira. Party after party, party after party. Sibyo? Tugende tumuririmba. Wowe nande se? Njyewe nshaka ahantu turi twenyine nyine. Oya. Aha n'ubundi abandi baraza nimugoroba, twe nuko tubitangiye hakiri kare. Tewe na garafure n'ubu ni ibisanzwe. Turaba turi twenyine. Mwese ariko. Twe njyewe nawe rwose duhari. Nawe, sibyo? Murabizi se? Seregisiyo. Murabizi? Turaza Uzi kubimenya. akazi? Uzi akazi? Ngiye ko gukoropa no koza ibyombo no Njyewe no mu byumba by'indani Yesu hose ngeramo. ntabwo munjyanye mu gukoropa. Oya, ntabwo ari byo urakora wowe. Ntabwo ari gukoropa. Mwebwe Njyewe rata mu gukora no mu cyumba mo indani hose ngeramo. Sha reka twigendere none. No, Sibyo? yakoze niko. Yesu, we. Ikibazo ntabwo yewe kose mbona mu mara tangiye kumushonagura amatama. Ahubwo nta nubwo twatubagenda n'amaguru. Twebwe tugiye kumujyana. Mbese ugiye kumuyongobeza ko ariyo mpamvu utangiye kumushonagura mu amatama? marere. Eh? Ahubwo wowe hari Eh. rero. Icyo gitereka aho cyogonya. Ubundi bise Jogonya. Ugiye guterura he? We fata None se ukuboko. gutangiye guterura aho Oya, giherereye? nawe, Nako gira gutya akaboko. Eh, sawa. Tumwicaze. Aragwa. Jyaho. Aragwa. Fata ku rutugu. Aha. Simureba. Uri umwamikazi chéri. Yawe. Yawe. Nikundira ibisusu. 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 Umugore wawe. Chéri, dore nawe. Oya, ni njyewe. Ninjye wateruye ku gisusu. Oya, oya, ni njye nyir'umupfu kuko ni njye wateruye hanuka. Njye wari wateruye hanuka, ndakwiyamye rwose. Ntabwo witangira ibyo bintu bya bisomagura bisomagura. Uretse Uretse. burya hari ibintu Chéri. bidasangirwa. Nindi rubanza. Itonde Reka nakirira tubwire. amenyo. Nindi rubanza. Ngo, chéri. Nindi rubanza. Ibyo bya chéri ni. Ninde uri bubanze? Yewe. Ninde uri bubanze? Ah, bigera yongere. Mwese murashyiramo rimwe. Ntabwo sinsangira inyanya niyo njyewe. Sinsangira inyanya niyo nyine njyewe uri bubanze. Kubanza nimba Fungura. Nyiri umusi wanjye yavuze ati ni twese ni ka kimwe. Fungura. Nta kibazo, turareba umuntu uri bubanze. Kamubwiye. Cyakoze tugiye gukora ikintu cyitwa umusiri. Tugiye gukora ikintu cyitwa umusuwagenge. Sha reka mbabwire. Wihungura. Ikurura. Ashobora. Cyangwa yinjiyemo mu nzu hehe se yinjiye mu nzu hehe? Nyamara bya bintu birakomeye.